Tubahaye ikaze mwese mukurikira Radio Isango Star. Uyu ni umwanya mwiza wahariwe ikinamico y'uruhererekane yitwa Uruhri mugezwaho na Ishya Culture Troupe. Iyi kinamico igamije kugorora, kwigisha no guhugura hagamijwe iterambere rirambye ry'Abanyarwanda. Ndakwibutsa ko iyi kinamico muyikurikira kuri Radio Isango Star ntabatindiye. Reka mukurikire umukino. Kwagenda bintu urumukire kabisa. Bise nk'iki gihoteli kuntu kingana, kuntu ari cyiza, amafaranga araryoha kweli. Cyakora ikinange nowera ngifite mba nukujya ndyama ubundi nkatarasa imijyi yo muri Afrika na Aziya hose nkazenguruka. Hehe no gushaka ubukarukundi. Ako se nk'ubushamimo abari ntazi ko boss adahari abaraho cyakora amana agakunguke n'uriya mwana wo kwa nkuba nawe kundana n'utwana banza bitwara umwanya kanze muhamagare numve saritabo ubundi bu ntaba ari mu binyara karaga peti wanza kazamusigamo imvune kabisa. Icyuki bitera ko se mwana isaha yavuye ku gihe ambasha na amavunane nyine kagabo akazi kose ese ubwo ndi umwana ni igikira na kadiro wabonye se kuko Yesu azaza nawe makuru yamenye nyuma twe twanambutse Yorodani kabisa. Ubuse ntabwo ubizi yaragiye wabibwirwa nande se yagukuyeho uracyaba hano uri mu nkondo z'abana gusa. Yigusigiye atese yarakubyaye yagiye gushaka imari mwana yagiye gushaka utuntu twizanye two gushyira muri iyi hoteli nshyashya dukurura abakiriya tuntu ibikoresho byo muri sauna ibya gym utuntu nk'utwo ngo reka nano dukore neza ndanagaruka basanga noneho atwongeza amafaranga menshi azatwongeza ariko nanone ntibivuze ko tutazajya twihemba uko dushoboye wajya ureka imiteto shaho yakora amafaranga y'abandi mwana cyo gusa byakose tuzaya tugerayo tumugenera nka boss ariko muri aka kanya natwe nitwe ba boss tugomba kwikoreramo mugani nta no kuramba kudapfa ikingenzi nuko se umba ahubwo nkwisekereze mwana gahire rero umba ubu mufite nk'uko mfite umutima wanjye n'ubu nkanze gato ku rutsinga yahitaze uravugisha nkubeshye se byararangiye yararohamye yatakayemo umva yego njyewe urabizi iyo umuntu mufiteho gahunda ntabwo yanshika ndakuzi ibyo wahagurukiye abantu hagaguca myanya y'intoki ni aca brag wanjye nta bintu bya brag umva muri iyi minsi ari kundishiraha ariko mwana ikibiki arishyura na tike ijya muri Amerika yayinyishyurira ariko gukora ku ifaranga rye ni danje kabisa. Umva sha uzaza urebe iwanjye ibikoresho naraguze wagira ngo nanjye ni amajyambere nk'ay'abageni urebe muri iyi minsi style zanjye zarahindutse agatelefone gashyashya dusakoshi imisatsi ibintu nk'ibyo shara abantu Imana barahaye amafaranga ngo natwe tuyasorome ariko sha ariko nyine arangurira icyo nshaka cyose ari kumuswa kugira ngo azampe n'igiciro cye cy'ijana ngikorewe ni hatari cyahise ajya ngo ndi umwana wo munsi y'imyaka 18 udagomba gukora ku mafaranga ngo nihahire icyo nshaka ubwoba ko numukatira azakwaka n'utwe yaguhaye twose hari inyandiko ze mfitanye nawe ntabwo nzi buretse nimara guhaga ibyama nzajugunya agasiha sore yasubirana imari sha ibyo sengeye hari inyandiko nagiranye nawe yandega he nzamutera ishoti azayoberwa ko twigeze no kumenyana
noneho sorengera Sorese ko ari mu mandazi iyo ngiyo mu byaro azi kuri uriya mugabo ari itungo yasize aziritse ku mbuga. n'agasanga n'utwo yagize ko kuzadusangira ubuzima mwaratumaze. Ni ibibareba sha. Ubwo nawe nyine areba ubwoko bw'umugabo agiye gushaka. Tumuzi ko nta mugabo muri dusere yewe noneho tumufashe iki nawe nk'umuntu we Inshuti ariko inshuti ni ibiki ubwo si byo waheraho bimubwira wamubwira ko ari ubushakashatsi twari turimo se nabibwirwa n'abandi abandi se bande kereka umunwa nukurya ukabimubwira naho ubundi nta kinyamakuru yabisomamo kabisa ibanga rwose ibanga riba ari ibanga nuko rero ko twese rero aramuka amenye ko wenda kiyaze ese abimenya bikuye he amakuru aragenda kereka n'uyatanga nakubwiye ko nta handi yayakura kandi ntanamwitakana hari ifoto mfitanye n'uriya muswa ngo ni Gahire se hari video hari iki sha ibyo bireka umva mwana reka iby'indangare Soreye n'uwo mugabo w'inyatsi birabareba bazimenya nawe utangiye kujya unzana humariya nawe utangiye kujya umpinduka umva mwana byuka n'ibyo binyabyawe uze mu kazi yemba nkukije amezo utazasanga ariko hapfu wavutse washabye ubyihorera ubundi dosiye yanjye buriranditse ntacyo nayihinduraho mu gihe ngihumeka rero kuki nakwiyima bampa bahari awe se wowe urwo rugo nirumenya ko uruteretera umwana bizakugwa amahoro mbabarira tujye tubiva ibiriho ibizaza tubyihorere ibyanjye n'ibyo biratandukanye aha ngaho nuko metere byukuze ku kazi urabizi dusigaye dufunga saa 2 ntabwo nawe nkiri gukora njyenyine harya amasaha yanagiye umva mwana shyiramo agatege uzi ibyo binya uzi hano agakonje birashira Teta ndagushimiye ko waje kundeba Yego rwose naje kandi byari ngombwa. rero nagira ngo ngufashe kujya gushaka utwenda tw'umwana ndabona n'igihe cyo kwibaruka cyegereje kandi nkuba bamana kubimuganiriza atabyumva neza Yo waba ugize neza rero nari nagerageje kugura utwenda dukeya tungana n'ubushobozi bwanjye ariko mfashije byamfasha cyane ikindi kibazo mfite ni ugukomeza kwiga mfite n'umwana kandi ncumbikiwe byibuze rero mfashije mugenzi wanjye kwishyura inzu nabangiza amahirwe ni ukuri nzagerageza kugufasha uko nshoboye mu bushobozi bwanjye imbaraga zanjye aho zizagarukira nawe uzaba ubibona yo muzaba mukoze cyane pe gusa rero teta ndakumva ndagusabye nkubu uzamwihorere wowe uzishyirire intumbero ku byifuzo byawe by'ejo hazaza kuba umugabo wanjye yaraguteye inda ntabwo nabikwangira kandi uwo mwana nawe ntuwacu gusa reka ngusabe uriya mwana numara kumwibaruka uzareke duce amazimwe tujye gupimisha amaraso y'umwana nawe turebe ko ahasigaye yakwemera kugufasha ngiye rwose ntacyo bintwaye wenda nawe wazamenya ukuri neza wabona ubumfata nk'umutekamutwe wakuye inda ahandi maze akayizana kwa nkuba oya si icyo teta iyo mvuze izina ryawe mpita mbona nk'abacitse intege mbona ahindutse mu maso kandi namwitegereza nkabona harimo amateka yanyu hagati yanyu harimo ikintu ntaramenya icyo ari cyo ariko buriya azagera ansobanurire nzamutwara gake gakeya amaherezo nzamenya ukuri sheri wanjye nari ngukumbuye cyane pe hobe akana se mu nda kameze gute sheri wanjye ubu ngiye kwitwa papa umugani wa yandirimbo akana kameze neza pe ahubwo nagira ngo tuzajyane kwa muganga kugira ngo nawe umenye uko kamerewe ubu nashaka n'akazina tuzamwita sheri mbega byiza rwose tuzajyayo ndabyemeye kandi n'ubukwe tubwihutisha atazagira utunyuzamo ijisho akamenya ko nyine mu nda hari akantu karimo hanyuma ndagira ngo umpe na raporo y'aho ibintu bigeze hanyuma nyine tuzahure na famiye yawe mfite n'icyo kubabwira hanyuma kandi ubuki sheri tuzahirira Dubai ku mucanga wow shabu byose biranditse kandi neza rwose
numara kurya ndabikwereka. Ikibazo ni uko ndeba akadogo wawe yatinze ngo ngutekere, ariko rero sheri ni ukuri uzatera ivi ryari nako uzanyambika impeta ryari. Sha uriya muhango ndawukunda ntiwabyumva pe. Nanjye ngapostinga kuri WhatsApp di abantu bakabona ko waporopoje nyine. rwose ntabyo nzakora, subiza amerwe mu isaho. Mva mukunzi, niba utinya gushora ureke nzabyitegurire wowe nkubwire naho bizabera, noneho ntumeho inshuti zanjye twateguye ibyo kurya n'ibyo kunywa, hanyuma wowe uzi ukora ikintu kimwe gusa, gupfuka mukansaba ko nkubera umugore, yewe n'impeta nzayigurira. Utabikoze byose byarorera, kuko twaba dusimbutse umuhango wa mbere winjiza abantu mu bukwe. ODM hano barimora. Karibu. Se murimo? Karibu. Umbe ni wowe. Ni njyewe. Cyane. Gaho ngwino nyambire. Sava. Sava. Amakuru se. Nimeza. Shashe nari ngukumbuye cyane ariko ntago wabyumva. Cyane se kundusha. Nanjye nari ngukumbuye cyane ariko ntabwo amaje ko nkondaniraho. Baba. Nese sheri. Warambabariye se? Ko jewe na teta twari tuguteje kwiruka waje kumbabarira. Gabiro urabigeruye. Reka rigende niba ari ibyo. Njye kazi kanjye karangisha ariko nibura byatumye mwongera kwibuka ko mukundana cyane. Mwibinyibutsa pe. Gusa muri abahanga. Cyane turi babi cyane. None se shobora fata iki ngo teta kuzanire? Uburi wabona azanye fanta kandi we utayishaka uyu munsi. Bose nzi. Sheri kimitira muri cyo nza gufata. Nta kibazo. Ariko nawe teta niba usohotse mutandire sitwa ikonje. Yego Yvette. Ariko burya restaurant nta n'ikibazo cyayo da. Urebe bidakonje cyane nta kibazo. Ndabona ikirere kitameze neza. Utise sheri. Sha nta mahoro, nta probleme. Ako sheri. Karame. Reka duprofite tubiganireho tetagiye umbwire. Umuntu yageze ngo dusubukure gahunda yacura. Utiki? Sobanurira neza. Ako sheri ko mbona wagira ngo hari ibintu byagusimbutse utabasha kwibuka, ntabwo uzi ko ngukunda kandi bikomeye. Kandi sheri mu by'ukuri reka nkubwire. Ikintu bita gukomeza gutegereza rwose shagiye birangoye pe. Waretse tugasubukura gahunda yacu koko. Niko ye. Ndakumva. Shako biranagaze ndi kuvuga ibintu nkabura ntabwo uri murabyumva neza. Ako sheri umva nkubwire. Mbwira ukuntu abapolisi rero bakuguye gitumo wageze Nyabarongo ngo ugiye kwiyahura mu masaha y'ijoro. Nta makuru ufite. Uko gabwira. Ubona ari gusigarayo koko. Mbwira ubona ndamutse nkubuze uko nabaho guteye ko sheri. Hakuguze ko watumye ibintu byose ngewe na teta turambika hasi abapolisi bakaduhindura abamanyanga ku mugaragaro. None se barabeshyaga. Ariko kamubwiza ukuri. Uretse ko naringiye sibyo. Icyakora wagize ubwoba bwinshi disi nanjye ndabibona numva ndisetse. Gusa byatumye menya ukuri naho wundi nari ncishe neda. Kibazo nasigaye wenyine. Sheri ryo bitonda reka ndagukunda cyane kandi urabizi ko gufata ari cyo gisubizo. Ntaga cyo gisubizo cy'urukundo rwacu rwose. Kandi nkuko nabikubwiye ndagukunda by'ubu kugeza n'iteka ryose. Iki kintu uracyumva sheri? Ndakumva. Ko sheri. Karame. Hindukira gutya turebe. Sheri uko ibyo bintu usutse bisa nkaho bishaje. Buriya se? Birashaje ariko mbona bishaje kankwereke rero. Ndashaka yuko uretse no kuba bishaje wenda nyine ni ibintu dushobora kuba twakwitaho gahoro gahoro. Aricyo natekerezaga yuko twasohokana ku ifishi urumva ubundi tukihereza ifi tukumva ukuntu tumerewe cyane tugomba kujyayo. Tugomba kujyayo. Hari n'ikindi nanone natekereje kare ngiye gukomeza kwishyurira inzu amezi 4. Donc nakomeje kuvugana na nyiri inzu rwose ibintu byagenze neza. Hari ikibazo mwigeze muhura nacyo se? Reka ntacyo ahubwo nanabimenye ko bihena gateta ukamuha amafaranga yo guhaha nkabongewe nkabona turya amakoko ntazi niyo yavuye rwose. Barakoze cyane umutima. Gabiro ndakika ntatinze ngaho nimwice kanyota nanjye kambe ngiye gukora utundi turimo two hanze. So ntikonje cyane ra. Reka ratwe tubatemena habiri. Gusa sheri ntago ntinda. Mfite pause y'amasaha 2 dore sinakwishinga we birakabyanyu muhora mu rugo.
niyo mubikorera sinzi ukuntu muba mukora agiye byaranyobeye nari nyigukumbuye ariko nyine twebwe turi gukorera mu rugo ku kazi aba ari kugiye ni 30%. Se ntabwo systeme murayikoresha cyane rwose ubwo ngubwo se amaraporo biba bimeze gute tuyatangira ku ikoranabuhanga gusa ntabwo biba byoroshye ko mu rugo ni mu rugo no ku kazi ni ku kazi sheri ku buzima bwacu ariko tumwe no ku bwacu cheers Miss bayi myinshi pe tumva ntangiye gucika intege dore urugo rwa rurimo abana na se dusigaye mu njyenyine n'abakozi ariko se ubundi azira iki kuki ari njye ibibazo bihuriraho nacumuye iki ku mana koko z'abana banjye bari amahoro wenda Kateta twaravuganye ariko se ubu mutoni we ameze ate koko uruhinja rw'imyaka 10 n'ingahe nawe tenzi hari ibindenga umusisimbi kangwa mu mayaga n'amahoro ariko se ubundi wenda muhangayikira simukora sike we yaranantaye ni nkayo yose ndaharitswe rega mwaramutse Maria mwaramutse neza nta yandi makuru uramenya muri ibi bihe kugira ngo tuyifashishe dukora iperereza yewe ntayo ndamenya gusa Kabera amaze iminsi atarina ntabwo ndamenya aho yagiye no mu iduka harimo abakozi gusa na ya modoka ye nari nabonye uriya mushoferi mfa kumubaza twari twakubwiye ko afite imodoka ariko umushoferi nawe ngo ntabwo azi aho ari yagiye wenyine ni byiza ariko humura natwe turakomeza akazi kacu neza kandi utwizere tubereyeho gukemura ibibazo by'abaturage ahubwo se twagira ngo tukubaze niba Simbiko agafite inshuti ye ya hafi twanyuraho kugira ngo tumenye amakuru ye neza kuko ibyo Simbiko yatubwiye rwose ntago bihagije yewe bya Simbiko se nta nshuti nyinshi agira gusa hari umugabo nimba mwibuka wa mugore twazanye hari umugabo rero ubwo ni umugabo we uwo mugabo ni inshuti ya Simbiko magara ariko ndakeka ari ushobora kumenya byinshi njyewe ntanazi rwose no kukubura kuriya mwana buriya wasanga hari ikintu abiziho ni nawe rwose ukunda kumfasha ari nawe wahamya mfasha pe kuva ibibazo byose byatangira no kugira ngo menye amakuru y'uko umwana yafashwe ari mu bantu babigizemo uruhare na kariya kana kandi nako nari narababwiye kagiye i Kigali uyu mugabo ayo makuru yari ayazi urumva ko muramutse mugiye mukamwegera yababwira byinshi ntazi naho ibya Kabera na Simbiko yewe naba nkubeshye nta kintu nigeze numva na rimwe abivugaho humura nawe tuzamutumaho tumuganirize ikindi inkuru nziza nakubwira nuko twamaze kumenya aho umwana wawe ari ngo twamenya aho umwana wawe ari inzego zibishinzwe zirimo kumwitaho kugira ngo zikurikirane ubuzima bwe ngo umwana wanjye mwaramubonye ayiwe yakubikira Maria si Rwanda mwakoze mwese kubana natwe ndizera ntashidikanya ko mwanyuzwe n'uyu mukino niba wifuza kuduha igitekerezo watwandikira ku mbuga zacu zitandukanye kuri Instagram ni Ishya Culture Troop, Twitter ni Ishya Culture Troop, Facebook naho ni Ishya Culture Troop, YouTube naho twitwa Ishya Culture Troop. Waduha kandi ubutumwa bugufi bw'igitekerezo cyawe kuri WhatsApp kuri nimero 0788 41 Ikinamico kandi iterwa inkunga na Isango Star. Njyewe na Jackie Nishimwe naho ubutaha mugira amahoro.